noneho reka mbereke rero ikindi kintu kiri proposal, ikindi kintu cyambere gishobora gutuma iyi filime iryoha. Ibaze inshuro wagiye ubona Bijobija afasha Yannick, ibaze inshuro wagiye ubona Bijobija Yannick amuvuga mu magambo ye, ibaze ibyizo abonye Bijobija na famiye yafashije Yannick. Ukajya kumva noneho ukumva ngo Nsabi kugeza kuri iyi nshuro ntabwo tuzi iwabo wa Nsabi, kandi iwabo wa Nsabi byanze bikunze ni mwakira cyaro, ni hariya mu byaro. Ibaze noneho ugiye kumva ukumva nka Nsabi wenda nuwo kwa Bijobija, urumva wabyakira ute? Wumvise ngo Nsabi nuwo kwa Bijobija wenda tuvuge wumvise uko ariho avuka, wabyakira ute? Ese Yannick yabyakira ate? Ese Nyambo yabyakira ate? Ese buri umwe muri filime yabyakira ate? Filime yahita ihinduka noneho. Kandi nangahe ushobora kubikeka kuko byaje kuvugwa yuko Nsabi mu cyaro ahaba haba mukase, wenda bikaba ari ngombwa yuko mukase we ari Flomina. Nsabi ni nawe wenda tuvuge atakiriho, wenda nyina wa Nsabi akaba atakiriho, wenda Nsabi akaba yaragiye nyine yanze kubana na mukase abonye batashobokana. Wabyakira ute usanze Bijobija na Flomina ari ababyeyi ba Nsabi muri filime My Heart? Ese Yannick yabyakira ate asanze Dr Nsabi ari umwana wa Bijobija? Umuntu wenyine uzi kwa Dr Nsabi ni Yves wenyine. Ibaze noneho rero basanze nyine ariko bimeze, bagasanga abo babyeyi bombi n'ababyeyi ba Nsabi, byagenda bite? Filime yahitinuka, filime yahita iryoha neza cyane, noneho ibintu byahita bimera neza cyane. Nsabi tukazamubona asubiye iwabo, Yannick arabubakiye asanga harahindutse, noneho ibintu byahita biryoha kabisa, filime yahita iryoha. Ariko nyine iyo ni proposal, no kubiproposa, iyo ni proposal, nibyo nyetse. Ariko byanze bikunze urabona n'ubundi nubwo mba mbiketse gutya, ariko byanze bikunze pe tugiye tuvugisha ukuri, Bijobija abaye ari papa wa Nsabi, filime yahita iryoha cyane, yahita iryoha, yahita imera neza cyane, kuko twakunguka ibintu byinshi. Hari ibintu byinshi twahita tumenya, ndetse hari na emotion byahita bidukururira. Ikindi kandi hari n'amarangamutima yandi mashya twahita dufata. Ikindi noneho twatangira tugira amatsiko tuvuga ati Nsabi najya agasanga Yannick niho yabaga, Nsabi najya agasanga Yannick aziranye na papa we, Nsabi najya agasanga Yannick yamukoreye buri kimwe cyose, Nsabi najya agasanga papa we niba agiriye neza Yannick azabyakira ute? Nazaba asa nkaho aguye hashashe. Icyo bajya bavuga ngo ineza yiturwa indi, biranshimishije cyane, ndishimye bitavugwa kubona Derek agera kwa Yannick yarangiza akamubwira ati akiri isaha yawe rwose Yannick, kubera ubushuti twabanyemo nge nawe, kubera urukundo wanyiritse, kubera uburyo nge nawe twabanyemo, tukabana tutaziranye, tukabana nzi ko uruhara mu cyaro, tukabana nzi yuko nta kintu ufite, tukabana ntazi yuko ari wowe Yannick uyu nguyu ni kubona ubu ngubu. Ngewe natekereje ndavuga ati urukundo ubucuti twagiranye kiriya gihe ntabwo nawupfusha ubusa, reka nkutirurire isaha yawe. Iriya saha rero nyuma yo kuyimuha, ayimuha yavuga yuko nta kindi amushakaho n'amafaranga ayitanzeho atayitayeho, we ayimuha avuga ati ubucuti bwonyine twagiranye nibwo bugiye gutuma nkuha iyi saha. Ariko nyuma yo kumuha iyo saha mubonye ibitangaza bimubayeho. 500 wowe niba isaha yarayiguze 100 bahagahita bamukoma 500. Ibaze 2000 yahaye Yannick byo gutangira gucuruza. Ariko koko ni nawe watumye n'ubundi bamubona, dusubije amaso inyuma n'ubundi tubona Derwick cyangwa se icyo cyuri ari watumye Yannick bamubona, kuko isaha murabizi niwe bayifatanye. Ikindi noneho n'ibyo 4,000 igihe yibukaga kasha mwibutse kubera biriya 4,000 yari yahawe ajya gucuruza ibisheke, aravuga ati rwose ibi 4,000 rwose sheri Nyambo, vuga amafaranga tugiye kumukubira, vuga inshuro tugiye kubimukubiramo. Nyambo rero niwe kuri gusigayeho. Ese Nyambo aravuga ngahe? Ese uri gutekereza Nyambo ari buvugahe amafaranga? Ese aravuga 4,000? Ese aravuga 8,000? Ese aravuga 14,000? Ese aravuga 40,000? Ese aravuga 400,000? Ese aravuga 4,000,000? Ese aravuga 4,400,000? Reka dutegereze tuze kumva icyo Nyambo ari bwemeze muri ariya mafaranga. Ese Nyambo aravuga iki? Gusa ndabizi neza ko Yannick n'ubundi ashobora kubona n'ubundi avuze make yawe akayiyongerera, cyangwa se reka twizere ko Nyambo ari buvuga amafaranga koko akwiranye n'umuntu watumye umugabo we aboneka. Benita ari gushakira Devu hasi no hejuru. Benita byakomeje kugorana, ari gushakira Devu hasi no hejuru. Urukundo rwakomeye muri Benita, aracyahiga Devu. Devu nawe yakomeje kwirya kuri Benita. Biragarukira hehe ibi bintu mwabana mwe? Ibi bintu biri bugende bite? Ese Benita n'ubundi nibizarangira ari kuruhira ubusa bikazarangira n'ubundi atabonye Devu? Ese Devu we
aracyamukunda bitewe n'uburyo muri kujya mubona Dave ari kwitwara muri iyi filime? Aracyakunda Benita koko cyangwa kavuye? Reka mbasuhuze mbaye n'ikaze mwese mukunda kandi mukurikira The Manifest TV. Iyi kaba ari ya televiziyo iguha amakuru menshi, ariko uyu munsi turi kuri My Heart. Iyi ngiyi ni filime nziza cyane ikunzwe n'abantu benshi bagiye batandukanye, abari mu Rwanda, abari hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Mwese ndabasuhuje cyane mbabwira ngo it's a big show kuri The Manifest TV. Ariko nkusaba gukora subscribe, share, like, comment kugira ngo ibintu byose bigende neza cyane. Je mwisanzwe ni GMMG Just in Mind, nkabanje ngo tubane neza hano kuri The Manifest TV tuganira kuri comment zitandukanye kuri My Heart. Noneho filime itumye nongera kwishima, itumye nongera guseka, itumye ngira ibineza neza mu maso yanjye. Nyimara kubona icyo Derek bamwifurije, nyimara kubona icyo Yannick yemereye Derek, nyimara kubona Derek amuhereza iyi saha cyangwa se Cyuri amuhereza iyi saha, Yannick akamubwira ngo iyi saha ndagwibumbi 500 ngendeye ku gaciro k'isaha ndetse ngendeye kuyo waguze, ndetse Yannick ubwe yemera ko yayigurishije. Njewe ibineza neza bise biza mu maso, ndarira ndarira. Avuga ati noneho iyi filime itumye nseka cyane bigeze ahandi umuntu aseka akanarira, itumye nishima cyane bigeze ahandi umuntu yishima akanarira neza, bikagaragara ku maso ko yarize. Aka kantu Yannick akoze ni akantu keza akoreye Derek, ahubwo njye nkibaza Derek nawe ari busohoka yari yameze ate? Ese nahurana bijobije akamubwira ibyamubayeho biragenda bite? Derek munyi uko akazi arakemerewe, igihe kirekire yamaze ategura kano kazi. Ni kwa kundi bavuga ngo ibyawe naho bijya, wowe kora akazi kawe ushinzwe, kora ibyo ushinzwe ubikore neza, kora ibyo agakwiriye gukora uri ku isi, ibizagutunga bifashe hasi, kuko anytime wajye kone ukabona ubuzima burahindutse umunsi umwe gusa wonyine. Derek murabizi ko akazi akora kugira ngo agere ku 500, ni ikintu kigoranye cyane, bimufata imyaka n'imyaniko. From now bamuhaye 500 ku isaha, yaguze 100, kandi noneho ikindi ku isaha yaragiye gutangira ubuntu. Mwari mwumvise uko yemera, none haravuga ati ndayiguhera ubuntu, turi inshuti kabisa, twarabanye neza, isaha yawe ndayigusubiza nta kintu na kimwe mwatse. Bamwemereye 500. Ikindi kandi natwe kuko tugiye kureba neza twasanga kuba Yannick yarabonetse byaratewe na Cyuri, nkuko bigaragara ari we wabiteye kugira ngo Yannick twongere tumubone muri filime. Yamuhaye 4,000 ngo ajye gucuruza atamuzi. Akimara kumuha 4,000 ni neza yamugiriye, ajya gucuruza. Agiye gucuruza niho Yannick yongeye kuboneka, niho Yannick twamumenye, niho Yannick yabonye kashara mwibuka, niho Yannick buri kimwe cyose kibutswe. Noneho isaha nayo ibigiramo uruhari. Nyuma y'isaha Yannick mwamubizi ari gucuruza kasha munyuraho, ahita yibuka buri kimwe cyose, ariko yaguye igihumure. Nicyo kintu rero gitumye nishima cyane kuba yibutse. None se usibye wenda ko twumvise agaciro k'isaha 4,000, murakeka Nyambo aremeza ngahe? Nyambo aremeza yuko Derek cyangwa se Cyuri bamuha amafaranga ngahe ku 4,000 bye yahaye Yannick. Gusa abantu mukica amasezerano murabona uko atari byo kabisa. Yannick muzi uko yihereye isezerano Cyuri mubwira ati amafaranga umaye mu by'ukuri nge nzakwishyura, kera ninzabona akazi nzakwishyura, kuko ntiye yibukaga, ntabwo arazi yuko yageze abo mukire. Iyi promesse yamuhaye iri gutuma noneho ya mafaranga koko ayishyurwa. Niyo mpamvu avuze ati aya mafaranga wamaye ndashaka ko nyakwishyura, tuyamukubira kangahe shushu? Ese Nyambo aravuga amafaranga make cyangwa aravuga menshi? Gusa akazi ko twabonye ko yakabonye, akazi nta kibazo kikirimo yakabonye. Ahubwo se kuri ari amafaranga 4,000 bye bigiye kunguka, Yannick agiye kungukira Nyambo ko ari we rufunguzo rwayo, aravuga 1,000 bingahe? Se avuga 400 nanone? Se avuga miliyoni enye? Se avuga miliyoni 100? Aravuga iki? Dutegereje kumenya icyo Nyambo yemeza kuri ari amafaranga agiye guhabwa Derek, kandi murabizi neza ko Yannick yubaha Nyambo. Icyo Nyambo aremeza Yannick ntabwo agisubiza inyuma. Cyakoze niyemeza udufaranga duke, Yannick ashobora guhita yongeraho andi, ariko Nyambo navuga amafaranga afatika Yannick arabyemera gutyo. Ibi bikaba ari bimwe mu byo twari dutegereje, aho twari dufitiye amatsiko tuvuga ngo ese Derek azahabwa ingororano ki? Ahandi hasigaye no kumenya ese Yannick azaha ingororano ki Bijobija wamuzuye, azaha ingororano ki Fromina wamuzuye, azaha ingororano ki
bari abasaza bamutoraguye agiye gupfa bakamujyana kwa muganga bakamuvuza. Nimba akoreye Derrick bino kandi Derrick barahuye yarorohewe, noneho badamukuye ubupfu bakamushyira umuntu, bo azabagororera iki? Bizaba bimeze bite umunsi Yannick yagiye areba mu cyaro agiye kuganira nabo, bizaba byifashe bite? Gusa Derrick n'ubundi nawe ubirebye ubona ari umwe mu bantu bitonda cyane, bafite imico myiza cyane, kuko ubona yuko agerageza kubafasha abantu bo mwabira byaro. Kikaba ari kimwe mu bintu byiza ngenda mbona kuri iyi filime, ngenda mbona muri no filime kigaragara neza cyane, kuko uyu muhungu nawe bigaragara yuko agiye afite imico myiza. Kuri Yves abajije Bobo ati ese Bobo wari uzi yuko wowe na mukuru wawe mutereta mu rugo rumwe? Yves asanga Bobo arabizi, gusa Yves ahita avuga ngo yego kuko nibutse yuko yabimbajije. Nuko nyine wenda Bobo atabyitayeho, ariko Yves hari ijambo yaravuzemo, kandi muribuka ko Yves yigeze ajya gusura iwabo wa Nana, barangije barabimubaza, Nana ari kumwe nande na Jojo. Yves yarabivuze nuko ahise yo igarura, ariko yaramaze kubivuga avuga yuko Nana abizi. Ese iyo Bobo amenya ko Nana yabimenye, urumva byari kugenda bite? Bobo we ntiyari kwitwara nkaho azi yuko atabizi, agakomeza kwitwara kuri Nana akamuryarya nkuko Nana ari kuryarya Bobo. Byari bigaragaye yarabivuze, byari bigiye hanze, uburyarya bwari bugiye kuza muri filime. Nuko nyine Yves aba umunyabwenge akabihisha, akavuga ko nta hantu abizi, nta nabicazi, kandi mu by'ukuri twe turabizi yuko Nana abizi, gusa Nana nawe yabimenye nyuma, ntiyari asanzwe abizi. Ahangaha rero tukaba twari tugiye kubona filime noneho uburyarya bwa danje kuri Bobo na Nana. Nana ari kumuryarya, nawe yaragiye kuza muryarya. Icyizere kiracyari gike yuko Yannick ahari, ariko twe turabizi yuko Yannick ahari. Aha rero twe tukibaza tuti ese iyi famille izakirute kubona Yannick yaje? Ese Bobo azakirute kubona Yannick amusanga muri biro aje gukora ari muzima nta kibazo afite, anamusuhuza amuganiriza amusanze muri biro ye? Kuko byanze ikunze Yannick naza muri company azaza nka wa mujura bajya bavuga muri Bibiliya, cya gisambo cyiza nijoro, cya gisambo cyiza kidakomanze. Nawe azaza nyine ajye kubona abone amuhingutseho, ajye kubona abone amuguyeho. Ese Bobo azabyakira ate? Ko muzi ko yamaze kwiyakira ko ari we CEO wa company, ko muzi ko yamaze kwiyakira ko ari umuyobozi wa company. Ese azabyakira ate? Ese murabona Bobo Yannick naza Bobo azakomeza akayobora, cyangwa se Yannick azamukuraho? Ko mubona Bobo n'ubundi akazi amaze kukamenyera, cyangwa muratekereza mukavuga muti Yannick naza bitewe n'ukuntu mumuzi azareka Bobo akomeza ayobore, wenda ajya ari kontrola nawe ku ruhande, ariko na Bobo ari ku kazi. Bobo navire maho nk'umuntu umaze kumenyera akazi, nk'umuntu umaze kukamenya, nk'umuntu wakitangiye agakora iyo bwabaga, ariko company gakomeza kazamuka, ko umaze kubona ko wenda ubu ngubu Bobo ari gukora neza kandi amaze kumenya akazi neza. Ubu se niki mwagiraho inama Yannick mbere yo kuza muri company? Ese nagera amazirukane Bobo, cyangwa azamureke akomeze ayobore, noneho Yannick aba bihedinze, Bobo amugire wenda nka director manager, noneho Yannick akomeza abe CEO wa company? Ibyo si byaba byiza Bobo bamugize director manager, kuko turabizi hari manager, Bobo bakamugira director manager, noneho Yannick we akaba ari CEO, akaba ari nyiri company. Bobo bakamushakira nawe ibiro bye, ariko akaba nawe ari umwe mu bayobozi bo hejuru cyane. Ko mbere iyi filime irimo hagati ko wumvise uko bashaka gufata undi mu manager, ariko Bobo bakamuha nyine nawe titire imeze neza, kuko biragaragara ko Bobo amaze kumenya akazi, cyangwa se Yannick akamushingira indi business akora, kuko Bobo yaritanze kandi yagaragaje imbaraga ze, yaritanze akora buri kimwe cyose kugira ngo company izamuke. Niyo mpamvu rero tuvuga ati Yannick wenda yazabitekerezaho akareba icyo yafasha Bobo, kuko kuba wari CEO wa company warangiza ugataha cyangwa ukavaho ukajya mu bindi bintu biri hasi, cyangwa bakagushyira mu myanya yo hasi cyane, biba ari ibintu bigayitse cyane. Abakozi wakoreshaga ntabwo bongera kukubaha. Benita ari gushakira Devu hasi no hejuru, Bera nawe mubonye uko abyinjiyemo, gusa nge noneho misengira ubwoba, kuko murabizi neza ko Bera ategura. Ahisa nkubwira ati wowe ikintu cya mbere ugiye gukora, ugiye kwirwaza noneho uburi seriye yuko barwaye, noneho Devu aze kukureba. Iriya mipango Bera yinjiyemo, ntabwo mubona ko Devu bishobora kurangira yaguye mu mutego wayo?
kuko murabizi neza ko ibyo Bella ategura byose bikunda, ibyo Bella yinjiyemo ntibijya bipfa kwanga. Ubu se koko ntabwo muhita mukeka yuko uyu muteguro wa Bella ugiye gutuma Benita na Dave bongera gusubirana? Ni izihe nama se mwagira Benita niba koko yumva ashaka Dave? Umwe n'izihe nama mwamugira? Ese Benita mubona yuko kuba ari gushakisha Dave cyane adashobora kuba yenda ari kugira ngo yongere amwifatire, namara kumwinjiza mu rukundo neza wa mudespora wakaza ahita mwanga? Byararangiye tubwe yuko wa mudespora atakiri kumukunda se? Wasanga ari n'uburyarya kuko na mbere amukunda abonaga ko amukunda, tuzi yuko ari mu rukundo, ariko nyuma niho twaje kubona yuko bya bindi byose ari uburyarya bwari burimo. Ni nayo mpamvu mvuga ati n'ibi ngibi byose dushobora kubitegereza ariko tukazasanga nyuma twaribeshye, ibyo twatekerezaga ntabwo ariko bimeze. Ni nayo mpamvu bani kuvuga nyine ati Dave aba byitondesheje gake, abitware gake, gusa abonye ko bose bamaze kubyinjiramo, bose babyinjiyemo, Dave asigaye wenyine. No kuvuga ngo Manka yabyinjiyemo nawe ari gushyigikira Bella, ari kubwira Dave nyine ngo akunde mushiki we arababaye. Navi aziko mushiki wabaye nawe yabyinjiyemo. Mama wa Dave nawe ari mu mugambo umwe n'uwa ba Navi na ba Bella, bari kugira ngo bazafate Dave bongere bamusubize mu rukundo neza na Benita. Ibi bintu ntibyashoboka yuko muzajya kubona mukabona mu filime Dave yisanze ari gukundana na Benita atarabizi, ari agatego bamuteze. Iyi saha ya Yannick rero Derek azanye nkuko twari twarabivuze bigitangira, abantu benshi bandikaga muri comment bigitangira Derek cyangwa se Cyucyuri agiye kujya mu cyaro, bavuga ngo Cyucyuri ni uri buzane Yannick. Abanditse ibyo byose muri comment bavuze ukuri, kuko nubundi urabona yuko ni nkaho ari bumuzanye. Kuba yaragiye hara mu cyaro nibyo byabaye isoko yo kugira ngo Yannick aboneke. Isaha ye rero bari baravuze yuko ariyo bazabona, birangira bayibonye. Isaha ye none irongeye isubiye mu biganza bye, ari nako abantu bari babivuze. Ariko Yannick arategura mw'abantu mwe, reba igihe byamaze. Yannick ntigera atekereza ku by'isaha wenda ngo avuge ngo Derek ndashaka ya saha yanjye, ariko biragaragara nyine ko Yannick ibintu bye bitwara gake bikarangira nyine ibintu bye bibaye achieved nkuko mwagiye mubibona nyine nkuko mwabonye imiteguro yose ibirimo hano. Impanuro za Nsabise kuri Nyiranzayino mw'abantu mwe, izi manuro nizo. Nyiranzayino aramubwira ati njyewe nishakira umukunzi. Nese uri kumbwira gutyo umukunzi wanjye nimubura uzambera umukunzi? Naho Nsabi ati nyine ibintu by'inkundo nyine umuntu yanabijagamo, babijagamo. Wakunze Claudia ko ari we umukundana, uri gushaka kwinjirira Nyiranzayino w'abandi koko? Kandi Nsabi nawe uri gushaka gushurashura kabisa ngo ibintu by'inkundo nawe wabijagamo, wabanje ugakunda n'ubundi umukunzi wawe Claudia ugukunda, ukareka Nyiranzayino w'abandi koko? Urumva ukuntu Nsaba batubeshya ngo umutima nushima Nyiranzayino ngo azabimubwira. Ubwo se umutima wawe uri gushaka ushima umukobwa w'abandi? Wakunze umukobwa wawe Claudia ukareka kujarajara mu nkunda? Reka mushimire wowe wabanye natwe mu kiganiro cyacu. Yikaba ari filime My Heart, imwe muri filime zikunzwe cyane mu gihugu cy'u Rwanda. Nkusaba gukora subscribe, share, like, comment kugira ngo ibintu bikomeze bigende neza cyane. Nge nari GMMG Justin Mind, ndabakunda cyane.